Bavandimwe muri Kristo nongeye kubasuhuza Imana ibaho umugisha kandi komeze bagirire neza mu izina rya Yesu. Nukuri uyu munsi nongeye kugaruka imbere yanyu kugira ngo nshime Imana kuba yongeye kumpa ubwo bushobozi. Nkuko nabibasezeranyije iki gice kizaba gifite ibice bitandukanye tugiye kuganira ku gice cya gatatu urukingo rwa COVID-19 rugiye kuba itegeko ku isi yose. Nk'umukristo, nk'umwana w'Imana uriho muri iki gihe ugomba kubyitwaramo gute, ugomba kubyifatamo gute. Mwami Yesu, twongeye kugushima mu izina ryawe rikomeye. Uri Imana ikomeye, uri Imana ishobora byose, uri Imana yuzuye ubuntu n'imbabazi. Uyu munsi nongeye guca bugufi imbere yawe. Hamwe n'umuntu wese ukurikira ubutumwa kugira ngo ukomeze utuganirize. Ahasigaye tugire inama, dufate icyemezo gikwiriye muri iki gihe gikomeye isi irimo kunyuramo, iri mu buyobe bwinshi, iri mu rujijo rukomeye. Icyubahiro kibi cyawe. Mwuka wera w'Imana ukomeze uyobore buri umwe wese mu izina rya Yesu Kristo. Ukeneye guhishurirwa ukuri, ukumuhishurire mu izina rya Yesu nsenze nizeye. Amen. Imana iguhe umugisha aho uri hose. Ndashima Imana cyane kuri mwese muri mu bihugu bitandukanye. Ama message yanyu, ama telefone, uburyo mugaragaza ko mukurikira ubutumwa kandi bubafitiye akamaro, Imana ibahe umugisha cyane. Njya kwemera gutangira gutanga ubutumwa ntago cyari ikintu cyoroshye. Muri njye nabonaga nkaho abazabwumva, abazabukurikira ari abantu bake cyane, ariko siko byagenze. Naje kubona ko mu by'ukuri abantu mu bihe turimo bakeneye ubutumwa bubakangura, ubutumwa bubahamagarira kubyuka no kuva mu bitotsi no kubahishurira ibintu bitandukanye birimo kubera kuri iyi si twita isi, ariko harimo amayobera menshi. Ndashima Imana cyane kuri mwese mwafashe uwo mwanya wo gukurikira ubutumwa, kubusangiza abandi. Imana ibahe umugisha cyane. Ubu butumwa niba ushaka gukurikira ibindi bice byabanjirije, ujye muri YouTube wandike Les 12 ouvriers 2020 nk'uko urimo kubibona kuri ekran yawe. Hanyuma uzabona ubutumwa bwabanjirije ubu ngubu, kuko hari ibindi bice bya mbere. Igice cya mbere n'icya kabiri cyasohotse icyumweru gishize, iki ni igice cya gatatu. Ukeneye ibindi bisobanuro, telefone ngiyo aho ngaho na email ushobora kutwandikiraho, turagusubiza uko bishoboka kose. Telefone ushobora guhamagara cyangwa se ukohereza ubutumwa bugufi kuri WhatsApp cyangwa message isanzwe, nabwo turagerageza gusubiza uko bishoboka kose. Ntabwo byoroshye, ama message ni menshi, ama telefone ni menshi, ariko turagerageza ibishoboka byose kugira ngo nubwo twasubiza nyuma y'umunsi cyangwa iminsi ibiri cyangwa itatu, ariko tukagusubiza ko nabonye bifitiye akamaro abantu benshi cyane. Kandi abantu bafite ibibazo bitandukanye, bafite ibyifuzo bitandukanye, Imana ibahe umugisha cyane. Ijambo ni rya rindi, ntago rihinduka nk'uko nabibabwiye. Turakomeza muri wa murongo, muri bya bice twasomye muri Bibiliya. Reka twongere dusome. Narababwiye ko ibyo bice bizakomeza kugeza turangije ubu butumwa. Nibyo niyo magambo tugenderaho, amagambo y'urufunguzo rw'ubu butumwa. Ni mu gitabo cyo kuva ibice, ni hahandi ibice 18 ku murongo wa 19. None umvira ibyo nkubwira, ndakugira inama, Imana igufashemo. Umurongo ukurikiraho wawusoma. Narabisobanuye neza cyane impamvu ki y'ubu butumwa, impamvu ki yo kukugira inama hanyuma Imana ikabigufashamo. Turi mu gihe gikomeye, igihe kibi, igihe cy'urujijo, igihe kivangavanze ibintu bitandukanye, ku buryo utagiriwe inama n'Imana ushobora guhura n'ibintu bikomeye, uzicuza mu gihe kiri imbere. Ariko usenze Imana ikakugira inama, n'ukuri nubwo havamo ibibi, nubwo havamo ibyiza, ikizavamo cyose ntakuzicuza. Kuko urugero, ushobora gufata icyemezo
icyo cyemezo wafata ejo nejo bundi ukarwara cyangwa zakavamo ibindi warasenze ukabuzi ko wasenze ntago wicuza ariko iyo bibaye utarasenze ari inama gusa wumvise ari amakuru wasomye ari amakuru wumvise hirya no hino nkuko turimo kubibona no kubyumva hirya no hino icyo gihe uricuza kandi kwicuza kwawe kuba kubi kuko nta byiringiro biba birimo ariko iyo uri mu mana iyo wasenze imana imana ikakuganiriza ugafata icyemezo ari imana yakuganirije nukuri bivamo byose ufite amahoro ufite ibyiringiro uvuga uti nuko byagenda gutya imana ibirimo nta kintu kiza kuri isi nko guhurira n'ikibazo ukamenya ko imana ikirimo nko guhura n'ingorane ukamenya ko muri iyo ngorane imana izabana nawe nko guhura n'ibihe bikomeye ukamenya ko muri ibyo bihe bikomeye imana iri kumwe nawe haleluya nta kintu gisa nk'icyo nta kintu kiryoshye kuri isi nko kumva uhuye n'ibihe byiza by'umunezero ukumva imana ibirimo wahura n'intambara ukumva izo ntambara imana izirimo nta kiza nkacyo ubufite ibyiringiro kandi izo ntambara ibyo bigeragezo byose imana ibirimo ubicamo bikakugora bikakuvuna ariko usohokamo ufite ubutsinzi nicyo kiza cy'imana nicyo kiza cyo kugisha inama imana nicyo kiza mu bihe nk'ibi kwigomwa ukareka ibyari bigufitiye indamu ugahunga ukajya ku mana ukareka ibyari bigufitiye inyungu ukajya gushaka imana ukareka kumva hirya no hino ni ibintu bitandukanye ama YouTube Facebook Instagram biki hari ibintu byinshi hari ubutumwa bwinshi burimo kuvugwa mu buryo bukomeye cyane niyo mpamvu ugomba mwene data gushaka imana yawe atari iyo wabwiwe amen igice kindi dusoma ni hahandi nyine mu gitabo cy'Abakorinto bambere ibice 10 ku murongo wa 15 ndakeka ko tumaze kubifata mu mutwe haravuga ngo ndababwira namwe muri abanyabwenge mutekereze ibyo mvuga niba ari ibyo kuri koko mutekereze ibyo Kamanza avuga niba ari ibyo kuri koko Yesu ashimwe cyane nabasezeranyije ko nzababwira impamvu eshatu ni nyinshi izo sizo zonyine hari impamvu zitandukanye ziri zibanze muri crise turimo ya coronavirus mu rwego rw'isi yose hari migambi abayoboye isi abatwinjije muri ibi bintu muri izi crise bazi bafite imyaka n'imyaka bamwe bavuyeho ababasimbuye basigarana umugambi n'umugambi ntibazaruhuka uwo mugambi batawusoje ntibazaruhuka ibyo bashaka ku isi igeraho batabigezeho nababwiye ko hari ibintu bitatu tuzaganiraho ibyo bintu bitatu icya mbere uyu munsi ndababwira ni kijyanye no kugabanya abatuye isi iyo tuvuze kugabanya abatuye isi ni wowe nanjye nabari mu bihugu bitandukanye ku isi umubare wa miliyari 7 zirengaho muri iki gihe z'abatuye isi hari umugambi wo kureba uburyo ki abo bantu babagabanya kugira ngo basigaze abantu bakeya bashobora guhura nkuko babivuga nkuko babigaragaza mu bushakashatsi bakora bakagaragaza ko isi yacu dutuye mu uyu munsi ifite abantu benshi cyane ibi bintu byose turimo guhura nabyo ingaruka ibintu bita réchauffement climatique ubushyuhe bukabije ku isi ibintu imihindagurikire y'ikirere mu buryo butandukanye ibyo byose baragaragaza ko impamvu ya mbere ntago ari inganda noneho kuvuga ngo ni inganda n'ibintu byanduza iki kirere ngo kimwe mu bintu bikomeye birimo gutuma ibyo bintu birimo kubaho ngo isi yabaye ntoya abantu ni benshi cyane ifo kureba uburyo ki bwo kugabanya abo bantu noneho muri iyo migambi muri izo nzira kugira ngo bagere aho hantu bafite ibintu byinshi bateganyije bitandukanye nibyo by'ibyorezo byagiye bibaho kuvisi iriho cyangwa se kuva batangiye iyi mishinga yabo ibyorezo bitandukanye bidashira intambara zitandukanye zidashira ubushize nababwiyeho ku ntambara ya mbere y'isi n'iya kabiri y'isi
ama miliyoni y'abantu yatwaye ibyorezo bitandukanye harimo sida harimo za malaria harimo za ebola harimo nibindi bitandukanye ibyo byose noneho bikikubitaho ni corona ibyo byose ni mishinga iriho ariko hari aho barimo kutuganisha twebwe tutazi neza usenze imana ikugirira ubuntu ugahishurirwa ugahishurirwa ko ibi bintu turimo ntagari bya bindi twari tumenyere ntagari yasi yashize n'isi yindi barimo gushaka kutwinjizamo bene data nkuko maze iminsi mbabwira inama njyewe ndimo kubagira n'ukugira ngo imana igufashe muri iyo nama umaze gusenga ibi bintu ushobora kuvuga ngo namaka nibikabyo nibiki ariko turi mu gihe cyiza cyane cyo gukora n'ubushakashatsi dufite ubushobozi bwose bushoboka wumvise ikintu nawe ugawe ukajya kugishaka hari uburyo butandukanye internet bitabu iki byose ugashaka nawe ukavuga uti bambwiye ko isi hari abantu bayiyoboye bashaka kugabanya abatuye isi ukagenda nawe ugakora ubushakashatsi bwawe reka nkubaze isi irimo abanyabwenge bakomeye cyane abanyabwenge bateye ubwoba barenze ubwenge bwacu barenze ibitekerezo byacu bafite ubwenge buhanitse ushobora kunsobanurira gute umuntu ashobora kwicara agahimba icyogajuru kimujyana kuwundi mubumbe kuri Mars kuko ubu hari umushinga ukomeye urimo gukorerwa kuri Mars wo kureba uburyo kibazimurira abantu kuri Mars akagira ubwo bwenge bwo guhimba icyo kintu n'ibindi bitandukanye hari ibikoresho byinshi kuri iyi si birimo ubwenge buhanitse ariko ugasobanura ngo habuze abahanga bashobora kubona umuti wa coronavirus habuze abahanga bashobora kubona umuti wa sida habuze abahanga bashobora gukora imiti yindi itandukanye ishobora gukiza abantu n'ibyorezo bitandukanye byagiye bibaho kuri iyi si bishoboka gute ko umuntu ashobora kubisobanura bene ako kage ntibishoboka ubu ngubu plan iriho niyo kureba uburyo ki bimura abantu uriya mushinga ufite Elon Musk umwe muri babaherwe batatu bayoboye isi mu bukungu umushinga wo gufata abantu bakeya bo barateganya ngo miliyoni imwe y'abantu bazajye kwituza kuri Mars naratangaye cyane mu mezi nk'abiri ashize nakurikiye ubutumwa bwa Elon Musk ndakeka ko nawe ushobora kuba warabwumvise avuga ngo bafite impungenge zikomeye kubera isi kuko barabizi neza cyane umva aka kantu ngo barabizi neza cyane ubu ni Elon Musk yabivuze ngo barabizi neza cyane ko umunsi umwe isi zarangira ngo bagomba gutekereza ubundi buryo cyangwa se ahandi hantu bakwimurira abantu kuko isi ari umunsi izarangira uwo ntiyizera Imana kwibaho ariko azi ku isi umunsi umwe izarangira murokore mu Kristo wizera Imana wese ni ugifite impungenge kumva ko isi itazarangira iyi si si wacu dufite hano turi muri transit turi nk'abantu bavuye gufata indege ahantu bavuye mu gihugu kimwe bakajya mu kindi ariko bakanyura mu kindi mbere yo kugera mu cyo wagomba kujyamo twe hari aho twavuye hano turi muri transit gukora ibyo tugomba gukora nk'uko Imana yabiduhamagariye niturangiza dukomeze urugendo tujye iwacu aho twakomotse abo n'abantu batize Imana barizeye neza ko isi umunsi umwe izarangira none barimo kwiga uburyo ki bagomba kwimura abantu bakabajyana ku wundi mubumbe kandi abo bantu bazimura niba bigeraho kuko ndabihamya ijana ku ijana ntabwo bazabigeraho kuko n'uwo mubumbe bavuga bashaka kwimuriraho abantu si uwabo uwo n'umubumbe waremwe n'Imana sibyo nukuvuga ko ntibazagira kuri uwo mushinga kuko ntago biri muri gahunda y'Imana ntibishoboka n'umunara wa Babeli barimo kwiyubakira mu rwego rwo kurwanya Imana ariko umunara igitondo kimwe Imana izawukubita hasi kuva hejuru kugera hasi amen noneho barimo gushaka uburyo bwose bushoboka kugira ngo basoze icyo gikorwa niba barimo gutekereza gutyo nk'abana bizi twebwe abana b'Imana niki turimo gukora kugira ngo noneho dutegure itorero umugeni wa Kristo kugira ngo impanda nivuga duceho dusanganire umwami wacu Yesu mu kirere
Yesu ashimwe. Ni ukuvuga ko byari igihe cy'uko itorero umubiri wa Kristo dushyira hamwe mu buryo budasanzwe kugira ngo natwe turusheho gutegura. Imana irimo gutegura Yerusalemu nshya, Satani nawe arimo gutegura Babylon la Grande, isi ye yiwe ashaka kwiyubakira. Izasenyuka igitondo kimwe mu izina rya Yesu, n'ibi byose barimo gupanga byose nta na kimwe bazageraho uko barimo kubirota. Ibizagerwaho bizagerwaho nk'uko Bibiliya yabihanuye. Ni ukuvuga ko nta kintu na kimwe kizaba kuri iyi si kitanditse muri Bibiliya ntikibaho, nta nubwo kizabaho. Igihe Antikristo azima ingoma ye, iyi myaka azamara ayobora, n'igihe iyi si izarimbukira, byose biranditse, nta n'akanyuguti na kamwe kazavaho. Uko Imana yabivuze kuri kuva kuri A, niko bizagenda kuva kuri A kugera kuri Z. Nta mwana w'umuntu, ibyo byose barimo gupanga ni ubusa. Igitondo kimwe byose bizasenyuka. Ni ibintu bitumvikana na gato. Impamvu bitumvikana nuko babishatse uyu munsi ibibazo byose by'izi ndwara n'ibiki byakemuka, kuko hari abanyabwenge babikora kandi hari n'abandi banabibonye, ariko kubera ko abayobora isi batabishaka bahura n'akaga gakomeye. Icyo baharanira ni iki? Nuko imigambi yawe isohora. Muri iyo migambi nicyo ngicyo nababwiye turi mu gutangira ko ipoint tuganiraho uyu munsi niyo kugabanya abatuye iyi si. Wowe mwene data ufite ibyiringiro ku iwanyu ari mu ijuru, ibi bintu ntibizaguhangayikishe cyane. Icyo uharanira wowe, umutima wawe, ubugingo bwawe bukoreho, butunganye mu buryo budasanzwe, kuko ibizabaho byose, ibizabaho byose ntibikureba, ntago bindeba. Upfa kuba utunganyije ubuzima bwawe, upfa kuba uri muri relation idasanzwe na Kristo, upfa kuba witeguye uzi ko umunsi umwe igitondo kimwe impanda y'Uwiteka izavuga ewa. Ibyo ntibiguhangayikishe, bazakora ibyo bakora ariko ntacyo bazageraho na kimwe kitavuzwe n'Imana. Iri ni isomo rirerire, sinshobora kurivugaho. Twafata iminsi 5-10 tuvuga ku kintu kijyanye no kugabanya abatuye iyi si. Ibitabo byaranditse, amakuru atandukanye arahari kuri internet, ushatse wajyaho ugakora ubushaka bashatsi bwawe nawe. Ariko ibyo ngiye kubabwira amagambo magufi ni ukugira ngo ukanguke mwene data, ongera ukanguke. Ndaguha ibimenyetso gusa, ibindi uzishakira. Utuntu duke cyane, sinshobora kuguha byose, ndaguha utuntu duke cyane, ukanguke nawe ushakishe. None ikibazo twakwibaza twese, ese koko ni ngombwa, birakenewe ko iyi si abantu bayituyemo bagabanwa? Inama nyinshi zigenda ziba baba biga kuri icyo kibazo cyo kureba ese ni iki bakora kugira ngo uku kuzamuka kw'abaturage guhagarare. Niyo mpamvu mwagiye mubona strategies zitandukanye zashyizweho kugira ngo abantu batakomeza kubyara. Muri Afrika, Iburayi, ku isi yose bashyiraho uburyo bwo kwifungisha, kunywa ibinini, kwifungisha kugira ngo abantu batabyara. Izo zose ni impungenge bagaragazaga, bavuga ngo iyi si irimo kuba ntoya kuruta uko abantu bayituye. Abantu ni ukuvuga barimo kuba benshi, isi ikaba ntoya. Ku itariki 16 z'ukwezi kwa 11, 2017, i Bonn habereye inama ya COP23. Conférence de parties, COP23 ni conférence de parties, yigaga ku bintu by'imihindagurikire y'ikirere. Iyo nama yahuje abasiyantifike 15,000 baturutse mu bihugu 184 ku isi, batanga icyo bise cri d'alarme, ni ukuvuga ko bavugije, baratabaje mu yandi magambo, batabaza isi bavuga bati isi irimo kujya mu bihe bikomeye kubera imihindagurikire y'ikirere. Ni ikintu bagomba kwitondera mu buryo bukomeye, ku buryo hari ikintu gikomeye gishobora kubaho mu gihe kiri imbere nibadafata ingamba zikomeye zo kurwanya ibyo bintu by'imihindagurikire y'ikirere. Muri raporo ya Banque Mondiale yo mu mwaka w'2016 bagaragaje izo mpungenge, bagaragaza n'ibihugu bitandukanye ariko cyane cyane byinshi nibyo muri Afrika birimo kuzamuka mu buryo bukomeye cyane mu bintu byo kubyara.
barabyara cyane ku buryo birimo gutera impungenge abayobozi b'isi. Ubu burayi nk'uko tubizi bwo burimo gusaza, ntibabyara abaturage babo, ntibabyara abasaza n'abakecuru barimo kwiyongera kuruta uko bafite urubyiruko. Ibyo byose ni ibintu bibahangayikishije mu buryo bukomeye cyane. Za Angola, Nigeria, Guinea Equatorial, Uganda n'ibindi bihugu bitandukanye birimo gutera impungenge cyane muri iki kibazo. Ku itariki 17 z'ukwezi kwa gatandatu umwaka w'ibihumbi 2019 habayeho raporo ya ONU yasohoye igaragaza uburyo kibafite impungenge zikomeye, ku buryo mu mwaka w'ibihumbi 2050 baravuga ngo isi izabituwe n'abantu hafi miliyari 10. Bikaba ari ikibazo gikomeye gihangayikishije loni ubwayo. Ni ukuvuga ko bagomba kwiga uburyo bwose bushoboka kugira ngo ibyo bintu bitazageraho, kugira ngo iyo mibare itazageraho ngaho, kuko nigeraho ngaho iyi si izakomeza guhura n'akaga nk'uko bakomeje kubigaragaza. Nubwo izi raporo zitangwa na ONU, zigatanga na banki y'isi n'ibindi bigo bitandukanye, ariko ntibibujije ko n'abandi babigaragazamo impungenge zitandukanye. Urugero, umudamu bita Christine Bierre wa Mouvement Solidarité et Progrès, ku itariki 2 z'ukwezi kwa 8 2018 yaratinyutse rwose hamwe na partie bahangara iki kibazo mu buryo bukomeye. Bari bagendeye ku nama yindi yari yabaye COP21 kuri bya bindi byo kwiga imihindagurikire y'ikirere. Yagaragaje impungenge zikomeye, akangurira isi, avuze induru mu buryo bukomeye, yandika ibintu bitandukanye, amaraporo atandukanye, avuga ati ibintu byavuye mu nama ya COP21. Iyo COP21 inama yabereye mu ntagari inama nk'uko babivuga ngo bagiye kureba uburyo kibakemura ikibazo cy'imihindagurikire y'ikirere, ngo ahubwo agiye kuva mu bwicanyi bukomeye cyane, ku buryo watanatinye no kuvuga ngo barashaka gufata abatuye isi babavane kuri miliyari 7 babageze kuri miliyari 1 banyuze mu nzira zitandukanye bafite bashaka gukoresha. Yahuye n'intambara zikomeye, ariko ibi bintu arabipibliya, byandika mu bitabo, byandika amaraporo atandukanye agaragaza impungenge zikomeye z'iki kibazo bari bize muri iyo nama ya COP21. COP21 ni inama yabereye i Paris mu Bufaransa guhera tariki 30 z'ukwezi kwa 11 kugeza ku itariki 12 z'ukwezi kwa 12 mu mwaka w'ibihumbi 2015. Iyo nama yigaga ku mihindagurikire y'ikirere. Ni inama itegurwa na ONU, ihuriramo ibihugu 197 biri muri wa muryango bita CCNUCC, Convention cadre des Nations Unies sur les changements climatiques. Michael Ryan, chef wa programme d'intervention d'urgence wa OMS, ku itariki 28 z'ukwezi kwa 12 umwaka w'ibihumbi 2020 yatanze alert, nawe yaratabaje mu buryo bukomeye cyane, aravuga ati mutabare nimhatagira igikoreka, isi giye guhura n'akaga. Kandi icyo giye mubyibuke neza ko nibwo coronavirus yari imaze gutangira kwinjira mu isi iturutse mu mujyi wa Wuhan mu Bushinwa. Batangira gutangaza ko hari icyorezo gikomeye kije, kandi ko kije gukora amahano kuri isi, cyane cyane muri Afrika. Ariko Imana ihabwe icyubahiro ko yaraturinze ibyo batekerezaga, ibyo bapangaga, basanze ko bidashoboka, ko bitabaye, kuko dufite Imana nzima. Abanyafurika dufite Imana nzima, Imana yaremye ijuru n'isi, niyo yaturengeye kugeza uyu munsi, ndetse n'ibihe byose biri imbere izaturengera, izarengera n'abandi batuye isi, izarengera abazungu, irengera abirabura. Uzayizera wese uko yaba ameze kose, aho akomoka hose, izamurwanira kandi izamurengera mu izina rya Yesu Kristo. Ndangiza inama ni yayindi, senga, shaka Imana kuruta uko wayishatse, ikuganirize, ufata inama ikwiriye. Bene data, impamvu n'insista cyane muri iyi minsi by'uko umuntu ku giti cye ashaka Imana, nabaha urugero rundi rworoshye cyane
wenda benshi muri mwe mwarabikurikiye mu gihe gishize arenze nk'amezi abiri cyangwa atatu simbi ngimbizi neza ni video ya cicikanye hirya no hino kuri internet cyangwa se kuri za WhatsApp na Facebook abakozi b'Imana bakomeye bazi mu rwego rw'isi mu buryo bukomeye umwe wo muri Afrika y'Epfo n'undi wo muri Ghana n'abantu bakomeye mu buryo bw'umubiri bazwi bafite amatorero akomeye bakora imirimo ihambaye mu buryo bw'Imana umwe wo muri Afrika y'Epfo yaravuze ati izi nkingo ziriho na kaga mu Kristo shishoza ntago yemerewe gufata uru rukingo kuko rurimo amayobera n'inzira irimo gutegura inzira ya antikristo ntagarirwa rukingo ntagari cyakimenyetso cya 666 ariko n'inzira irimo kutuganisha hahandi iyo mpamvu mu Kristo ugomba gukanura ukaba maso ntutwarwe n'ibirimo kuza byose akangurira abakristo avuga uburyo ki yatanga ndetse n'imigambi itandukanye bafite iyisi kugeza uyu mwaka nurangira uyu mwaka wa 2021 nurangira hahaguruka undi mu bishop nawe ni archbishop uzwi cyane afite amatorero hirya no hino ku isi nawe arababwira ati bakristo nanjye nararwiteje nta kibazo kirimo rwose genda witeze nta kibazo kirimo noneho bashyiraho confrontation yabo bakozi b'Imana babiri umwe avuga ati ntutezwe undi ati utezwe so udasenze Imana turi bumenye ikintu ugomba gukora mu gihe nk'iki urundi rugero ejo bundi kirunga kigoma cyararutse mwarumvise umuhanuzi kazi umwe avuga ati Imana yambwiye ko rwose ikirunga kiri buruke kandi ntibiri urenze kuwa gatandatu kitongeye kuruka. Atabaza hirya no hino avuga ati muhungu mugi mugende kuko kirongera kuruka kuwa gatandatu saa 12 ntago biri bugende ziri bugere icyo kirunga kitararuka. Muve mu mugi muhunge mugende mujye kure muviyo mugende rwose kuko icyo kirunga ni kiruka kirica abantu benshi cyane musohoke mugende. Muri uwo mugi hahaguruka undi muhanuzi kazi ati njyewe Imana irantumye ntihagira umuntu uhunga Imana yabikalmye byose ntihagira uhunga aho muzahungira Imana izohereza y'inkota ikomeye cyane ibice ibamare kuko muzaba mwayisuzuguye mugaruke mu mugi ntihagira umuntu n'umwe uhunga noneho abakristo hirya no hino baba amadiskusiyo yatandukanye ninde uvuga ukuri ninde utavugisha ukuri duhunge cyangwa tugume mu murwa birabacanga ariko leta ifashe icyemezo hafi ya bose barasohotse mu mugi baragenda uwo wa gatandatu uwo munsi kuwa gatandatu abantu barategereje kugeza saa 12 saa 2 saa 3 kugeza uyu munsi ntikirongera kuruka nukuga ni ibintu bikomeye turi mu bihe by'ubuyobe bukomeye bya bindi byahanuwe nibyo turimo niyo mpamvu bizagusaba relation yawe n'Imana atari relation y'abakozi b'Imana runaka n'Imana yabo ubu ni wowe n'Imana yawe yego ntibizakubuza kumva ijambo ry'Imana ntibizakubuza kumva inama bakugira cyangwa ariko ya mbere ni wowe n'Imana icyo nicyo kintu ugomba guharanira icyo nicyo kintu ugomba kurwanira muri iminsi turimo iminsi mibi cyane shyira mu busabane budasanzwe bwawe n'Imana ku buryo ikizajya kiba cyose uzajya utabaza Imana yo mu ijuru iyi si wacu niba wafashijwe ukaba wumva ukeneye guhura n'umwami ukeneye kwakira Yesu Kristo nk'umwami n'umukiza w'ubugingo bwawe subira muri sengesho uvuga uti mwami Yesu nje imbere y'ubwiza bwawe ndakwakiriye nk'umwami n'umukiza w'ubugingo bwanjye nguhaye ubugingo bwanjye umbere data nkubere umwana mu izina rya Yesu unyandike mu gitabo cy'ubugingo ndagushima mwami kubaye data nkaba umwana wawe mu izina rya Yesu amen data mu izina rya Yesu ndagushimira uyu mwanya mwiza turangije n'abavandimwe iki ni igice cya gatatu udushoboze kugira ngo n'icya kane kizabeho kugeza turangije iki gice mana intego nuko uhagurutse umuntu wese gufata icyemezo gikwiriye azumva byinshi ariko icyemezo nyamukuru azagifata yakugishije inama kugubuntu bwawe ukomeze udushoboze
tubyuke tuve mu bitotsi tubwirize ubutumwa amahanga yose kuko turi mu minsi ya nyuma ibanziriza kugaruka kwawe. Icyubahiro kibi cyawe mu izina rya Yesu nsenze nizeye. Amen.